Hey guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza ahantu muherereye hariho hose nanjye meze neza. Ku bantu mukunda ibikoresho imitako yo mu nzu, muze mbarangire ahantu mwakura imitako kuri makeya. Ahantu rero ni muri Chique winjiriye kuri gatandatu. So rero niba uri umukobwa ukaba uri umukobwa w'umusirimu cyangwa ukaba uri umumama w'umusirimu ukaba udafite muri saho hawe hasa neza hari class hahumura. Please, sinzi icyo utegereje niba utegereje ko mukangura ukajya kugura ibikoresho byo mu nzu. Please, ndakwibukije, ndagukanguye, kanguka jya gushaka ibikoresho byo mu nzu muri salo cyangwa muri rumu yawe hase neza hahumure ku buryo umuntu aza akakubaza uzi akakubaza ngo uyu mutako wawuguze he, iyi tablo wayikuye he. Biba ari byiza nyine, biba ari ibisirimu pana kwinjira mu nzu. Inzu wayinjiramo wareba umuntu yibamo ukavuga se ni wowe ahangaha. Iyo nyine ayo ni amagambo abiri atandukanye. Hari ukwinjira mu nzu y'umuntu umuntu akavuga wawu isaro yawe ni nziza, umutako urimo ni mwiza, inzu yawe class, cyangwa umuntu akinjira mu nzu akakubaza aha niho uba. Hari igihe kubaza wenda atunguwe cyangwa ariko please, hari igihe kubaza ukabona nyine urasa neza ahandi ariko mu nzu yawe warahibagiwe nyine ntuhitaho. Twige gusa nyine, twige kuba ahantu dusa nkaho nibyo byaba byiza nyine use nk'ahantu ba pana nyine kwitaho inyuma ugasanga aho uba cyangwa aho urara harasa nabi nyine ntago hahumura nihagize ute. Kandi atari uko wabuze ubushobozi, atari uko wabuze iki, ahubwo just kuba careless ku bintu. Please, niba uri umukobwa cyangwa uri umumama, tangira ugira ibintu witaho, tangira ugira ibintu bimwe na bimwe uha agaciro ugati ibi n'ibi ngomba kubyitaho ya biba bisa neza. So rero ahantu niho njyewe ngurira, si ngombwa ngo nawe ariho uzagurira, gusa nawe tangira tangira nyine tangira wigeho uvuga ati se ku mugani ahantu mba hasa nk'uko nsa ukuntu nsa n'ahantu mba birajyanye. So you guys, genda ugurire niba ugurira ahandi ariko ushaka utuntu niyo twaba twa make ariko tube dusa neza duhumura. Umva hari ahantu henshi wakoreshereza imitako pe, ariko inzu yawe ukaba isa neza, icyumba cyawe gisa neza mu bukire bwawe cyangwa mu bukire bwawe ukavuga ati byibuza ndasa nk'ahantu mba. So rero njye nkunda imitako yo mu nzu, nkunda nyine ahantu hasa neza, nkunda inzu isa neza. So rero aha twe twaje njye n'umushuti wanjye twe twaje kugura imitako yo mu nzu. Sibyo ko umushuti wanjye wakunda imitako kundusha pe, akunda imitako, uyu mwana akunda imitako, sinzi nkunda imitako ariko uriya we arandenze nyine ari hejuru yanjye pe, akunda imitako ku rwego ruri hejuru. So aha rero nk'abakobwa bose uko ubizi twe tugiye mu mujyi turavuga ntabwo twaca ahantu tudashatse akantu tugura. So rero naguze ibyanjye, nawe rero agura ibye. Ntabwo twaca muri miriwari. Aha nari ngiye gukora akavido atavuga ati ntabwo ari njye watangwa. You guys, ku bakobwa batajya baca kuri miriwari ndabasuhuje mwese aho muri. So rero twamaje kwiryagagura muri miriwari tutatu mfatanye ibintu byanjye baba bagiye kubipakinga ntambifata nyine nawe ubwo yari bamuhaye ibye turangije turataha. So guys, niba uri umukobwa tangira tugiye guhaha bwinshi. You guys, guys muze tujyane Nyabugogo guhaha bwije. You guys, numvaga ko Nyabugogo numvaga ko bahora bakora nyine amasaha menshi nyine cyangwa batinda gufunga isoko nyine ritinda gufunga. You guys, nagezeyo ndumirwa. Niba ari ahantu bafunga kare ni Nyabugogo, Nyabugogo bafunga kare pe. Gusa niba ushaka kujya uhahira Nyabugogo ugahaha imboga, imbuto, ibintu nk'ibyo kuko niho Nyabugogo biba kandi biba kuri make, wajya uzinduka kare nka saa moya, saa kumi n'ebyiri ukazinduka isoko rikirema nibwo haba hari ibintu bishyashya, ibintu bihendutse kuri make nyine abarangura nabwo nibo baba bahari.
nyine ubona ibintu byiza ariko kugenda nka ninjoro ni ukurireba nk'ubu ngubu bose bari bafunze kandi angana ni nka saa mbiri gutyo za ninjoro saa mbiri saa moya n'igice nibwo twagiyeyo so rero murumva bafunga karepe narumiwe gusa twaragiye dusanga amagi amagi ari kugura bitatu atanu ipurete munyamari ya nyabugogo oya ya ni bitatu ni binatanu ni binatanu ya nari mbabeki ipurete y'amagi iri kugura 2500 kubera kuri yo dukunda kurya amagi so nari naguze amagi menshi so rero nahise njya ku nyanya akadobo k'inyanya kari kugura kari akadobo nyine kano kari ikiro oke kamvuge ku kiro ikiro kiri kugura 800 ya kiri kugura 800 kandi ubu n'izi nyanya nziza pe kandi abantu bagiye kugura inyanya niba ugiye kugura inyanya nyinshi make sure yuko uri kugura nyine inyanya zidahiye neza ubuzivange n'iziye ariko ugura inyanya zidahiye neza ku buryo zitazagupfana gusa ku muntu ufite firigo nta kibazo gusa nanone kugura inyanya nyine zidahiye cyane biragufasha nyine biragufasha kuba zitapfa cyangwa ufite nk'umwanya muto ya muri firigo hari uturi busaguke ukaba wadukuramo ukadutereka ahandi hantu wenda wapanze kujya ushyira inyanya so rero biba byiza no guhahira inyanya rimwe kuko hari inyanya ziba zigeze nko ku cyabiri zigeze ku cyatanu nyine inyanya zirahindagurika ntabwo zijya ziguma ahantu hamwe rero iyo ugize amahirwe ukazibona kuri make nkanjye rero iyo nzibonye kuri make nzigura ari nyinshi pe kuko nta nkunda inyanya mu bintu byose nkunda kureba yayo nkunda oke inyanya nzirya ahantu hose pe sinzi ikibyo kitagira urunyanya kuri kiba kimeze rero niba umeze nkanjye nakugira inama yo kugura inyanya zidahiye neza nyine zisa nk'izikomeyemo cyane nk'izikomeyemo so rero iyo uguze izihiye ari igihe zigupfana kwa sinzi muri kumva nyine ibintu ndi kubabwira ndibaza muri kubyumva so rero guys kokombure imwe ni 500 njye numvaga bari kumenda rero numvaga nyine bari guhenda kuko mu mujyi njye nzigura ari nyinshi kuri 500 so rero guys kindi ibitunguru bigura ikiro kiri kugura 600 kandi niba uri umuntu ujya ugura ibitunguru byinshi gura ibitunguru byumye bikomeye kuko iyo uguze ibitunguru bidakomeye bimwe binepa birabora so rero gura ibitunguru bikomeye so aha rero karoti nazo zarabonetse ziri kuri 500 umufungo wagura ku mufungo ujya wagure ku kiro k'umufungo nibwo baba batakwibye gaze ni ikintu nkunda bino nkunda guhaha nyine nkanakatuza ya tukagadira nyine nkakubwira uri kumenda ngabanyiriza ya ibyo ndabikunda cyane pe so rero guys ikindi ku bantu bashyira ibitunguru muri frigo please ibitunguru ngo bijye muri frigo ibitunguru kandi ntabwo bijya ahantu hakonja niba nk'ubu turi mu gihe cy'izuba ujye ubifata ubyanike hanze bifata izuba ntabwo ibitunguru babibika ahantu hakonje cyangwa ngo babifate like ibitunguru nyine bijya ahantu hashyuye ku zuba bijya ku zuba kugira ngo byume bikomere nibwo biramba ya nibwo biramba so rero ibindi byose guys nanjye ibyo ntabonye kubera ko muri ukuntu hari hameze hari hafunze nyabugogo mva bagira inama mujye mujyamo mu gitondo si byacu si rero muri utuntu nahashye ni duke kubera hari hafunze kandi nashaguhaye ibintu byinshi pe hey guys mumeze mute nize ko mumeze neza nanjye meze neza so guys muze tujyane gushaka ibintu by'ubukwe Yes. So guys, day one, na dutangiriye mu bintu by'ubukwe twitegurana. Iyi ni day one iyo kwitegurana namwe ibintu by'ubukwe. Ngiye kureba outfit nzambara ejo kuri shooting ya kitchen party ariyo bras shower y'ababyeyi. Bagiraho inama abakobwa like kumwe baba bagiye kujya mu rugo bakabagira inama bahita kitchen party
So rero kubera yuko twari dufite kuza tukigera ikanzu bakayishyira ku murongo tukaza kugira ngo tuzabone uko tuyikoresha shooting. Naho ubundi kitchen party yari kuba ku cyumweru ariko twakoze shooting yayo before yuko iba cause twari twumvaga nyine nituba turi mu nama z'ababyeyi tutari bubone umwanya wo kwifotoza, umwanya wo kuri nyine kwifotoza mu makanzu. Of course reba gufata ikanzu wayishyuye amafaranga menshi bikarangira utayifotozanyije amafoto meza cyangwa ukora utuvideo twiza ukaragirira aho ngaho nyine just gutyo gusa nyine numvaga wapi pe. So rero aha ngaha sinzi ukuntu nyine ndi bubasobanurire, gusa icyo nabwira ubundi bridal shower zigomba kuba ari eshatu. Hari bridal shower inshuti zawe zigukorera, hari bridal shower y'ababyeyi bakugiramo inama, hari na bridal shower nawe ubwawe ukora uri gusezera abakobwa mwabanye, aba best friend bawe, ba sister bawe, barumuna nyine ba sister batoya bawe, barumuna bawe ukabasezera. So rero aha ngaha tujya gukorera shoot, twari dufite bridal shower, twari dufite gukora bridal shower yanjye yo gusezera ba sister banjye bato, aba best friend banjye nyine twabanye, ya abantu nyine mwararanye high school, mwiganye kaminuza, abantu abakobwa nyine mwari close cyane. Ya so rero twazengurutse mu mujyi turi gushaka guys. Aha ngaha rero twari dushonje, twari twazengurutse turi gushaka biriya bintu aba Nigeria baba bafite bihungiza. Ya ibi bintu twarabishatse duta umutwe guys. Nshimira Teriski niwe waturangiye twabikura, naho ubundi twari twabibuze pe. So rero kugikodesha kimwe kiranahenze ni ibihumbi 10. So rero Odira niwe watwambitse amakanzu twakoresheje muri Kitchen Pal, niwe wayatwambitse. So mbashimira pe kuko twararanye ijoro bari kudupima mana, n'abana beza pe ntabwo mwabyumva baritanga guys, please muzajyeyo nyine babakorere. So twaragize rero twari twarushye turi mu mujyi, namwe murabizi kuzenguruka n'ibindi twari twarushye pe. Ku bantu bifuza nimero z'uriya muntu twakuyeho kara kantu ko kongeresha, sinzi ukuntu bakita abisi na mwenda bo barabizi batubwira muri comment, ako njye nibagiwe ukuntu bakita. So rero hani mu gitondo cyaho twari tugiye gutangira gukora gukina amagame, ntabwo nafashe amavideo menshi cause twari dufite ibintu byinshi, dufite gukina amagame, dufite kwifotoza. Yesu hari n'ibintu bataratuzanira. So ibi ni bimwe mu byo bari bari kutuzanira, telefone ndi kuyikoresha ndi kuri call guys. Nyine ibyo muri bubone nibyo nabashije gufata nyine, niyo video nabashije gukora mwihangana, ibyo nari bubereke cause nago nabonye umwanya wo gufata amavideo nyine ntago nari kwifatanya ngo bishoboke. So rero twese dutangiye gukora ama makeup kugira ngo nyine of course tuze dusa neza, ariko uyu muntu wadukoreye makeup umva none cyakora muzajya muravuga ngo ndekrama makeup, uyu muntu wadukoreye makeup pe yari afite umushiha you guys, yenda kudukubita. Ariko umuntu waduteze we ni umwana mwiza, naho ndashyiraho nimero ziwe gutega waduteze nyine guys, yadutegeye neza pe, byari byiza. Nawe mfite ubwoba ko bitari bumbere ariko byarambereye. Sogezi muri ko nasaga neza, byari byiza nyine mva nasaga neza. Niba uri gupanga gukora kitchen party ya indi ababyeyi babagiramo inama, nagushishikariza nyine kwambara nk'aba Nigeria cyangwa biriya bintu bameze nk'ibitenge nyine biba bisa neza, cyangwa se ako nibyo nagushishikariza nyine kwambara umwenda wikwije, ukambara like nyine nk'umubyeyi koze ubugiye kuba umubyeyi, ubugiye kujya mu kuganizwa ibintu bijyanye n'uburyo uzabamo umubyeyi. So biba byiza nyine iyo ugifite look nyine ya ndibaza muri kumva ibintu ndi kubasobanurira ya. So rero iyi niyo yari outfit nari bujyane muri Kitchen Party, ari nayo nanakoranya shoot before yuko njyayo. So rero ibi birangiye twese dukora
bread shower yacu rero iyi niyo bajya bita ubundi niyo bread shower yine niyo bread shower nyayi iyi niyo bita bread shower sinzi wenda okay ku bantu bafiteho ubumenyi burenze ubwanjye wenda bazadusobanurira gusa njye ko mbizi ubundi niyo bari yo bread shower uhamagara abakobwa bawe nyine mwabanye mu buzima ba sister bawe nyine mwararanaga ugasezera uburiri wararagaho ugasezera icuti nyine kwa kundi aba sister bawe mamutizanye imyenda like mwamutizanye inkweto barumuna bawe mamutizanye inkweto ye ukatangira ukabasa ukabwira ati inkweto zanyu twajyaga dupfa amawigi twajyaga dupfa ngo wanyambariye wigi nari buyambare aha ni wo mwanya wo kubasa nyine nicyo gihe kiba ari icyo kubasezera nyine so guys aha rero umva make up zari zavuyeho nasaga nabi